yagiye mu bushakashatsi ibitabo bya mbere byanditswe ku Rwanda. Ibitabo bya mbere byanditswe ku Rwanda byinshi byagiye byandikwa n'abapadiri. Bavuga uko basanzwe u Rwanda rumeze. Noneho bagaragaza cyane cyane abapadiri batatu Pages, Delmas n'uwitwaga Louis de Rager. Bose bahurije ku kintu cyo kwerekana ko u Rwanda abaturage b'abanyarwanda basanze bafite ubumwe. Ikaze nanone kuri Rwanda Nordic TV ngende Gatete Olivier. Uko iminsi ishira hagenda hagaragara ingengabitekerezo ya jenoside ku mbuga nkoranyambaga, abantu bongeye guhembera amacakubiri yewe na hano mu bihugu tubamo ndetse n'igihugu cyacu. Ubumwe bw'abanyarwanda n'ubwiyunge bihagaze bite? Rwanda Nordic TV yagiranye ikiganiro na Dr. Bizimana Jean Damascene uyobora Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Minubumwe. Ni ikiganiro cyakozwe n'umunyamakuru Rutindukana Murego Roger Mark ku bwa Rwanda Nordic TV. Murakoze mwaka mushya muhire twese. Ariko abaminisita cyane cyane abanyarwanda bo muri komunote zo hanze bakunze kwibaza ibibazo bijyanye ku bumwe ndetse n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Usanga akenshi bavuga batese ko twabonaga komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge itaraseswa, twabonaga ubumwe bw'abanyarwanda ngo bugeze ku kigero kiri gisaga 94%. Ati Minisiteri y'Ubumwe imaze iki? Kuki yabayeho Minisiteri y'Ubumwe? Impamvu imwe y'ingenzi ni ukugira ngo ibikorwa n'ubundi byari byaragezweho n'inzego zahozeho, kuvuga Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu yahuje, kugira ngo nibutse kubatabizi, yahuje ibigo bine. Yahuze ari Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside CNRG, ihuza Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge, ihuza Komisiyo y'Igihugu y'Itorero ndetse n'ikigega FARG cyari gishinzwe gutera inkunga abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi batishoboye. Murumva ko ibigo uko ari bine byari bifite aho bihuriye ariko bigakora mu buryo bwigenga kandi butandukanye. Aho bihuriye n'ahantu habiri. Aho byari bihuriye hambere nuko ahanini byari bihuriye ku ngaruka z'amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Wako CNRG yari ishinzwe gukumira no kurwanya Jenoside n'ingengabitekerezo yayo. Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge ikaba ishinzwe nyine ibikorwa byatuma abanyarwanda bongera gusubirana ubumwe bahoranye bwashenywe na Jenoside. Nacyumva ko haracyarimo Jenoside. FARG ikaba ifite mu nshingano gufasha gutera inkunga abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi batishoboye, kandi buri kigo kikagira itegeko rikigenga, kikagira ingengo y'imari yacyo, kikagira abakozi bihariye. Nyamara ibikorwa bahuye bakora byagombye guhurizwa hamwe kugira ngo bigire imbaraga, kugira ngo byuzuzanye, kugira ngo hoye kubaho gukomeza gutatana. Ugasanga hari na serivisi zagombye gutangwa n'urwego rumwe, nyamara ugasanga ziratangwa n'inzego eshatu kandi zagombye guhurizwa hamwe. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ku bijyanye n'itorero. Itorero ryo ryari rifite inshingano yo kwigisha umunyarwanda ufite indangagaciro zikunda igihugu, ufite uburere, gukunda igihugu, ubutwari, mbega indangagaciro z'umuco nyarwanda, kugira ngo yibone mu gihugu agikunde kandi agikorere anacyitangire.
birumvikana ko izo nzego zose ziruzuzanya itorero rirari mu munyarwanda riruba ku munyarwanda ubumwe bw'abanyarwanda nabwo bukenera iyo ntambwe yo kugira ngo bwubakwe kandi busigasirwe kurwanya jenoside n'ingengabitekerezo yayo nayo bikenera kugaruka ku ndangagaciro zatumye ubumwe bw'abanyarwanda busenyuka byatumye jenoside iba byatumye ingengabitekerezo ya jenoside yigishwa amateka menshi y'igihugu rero leta isanga izo nzego zakoze akazi kazo neza ariko bikenewe ko noneho zihuza kugira ngo na bya bikorwa byari bihuriyeho bikorerwe hamwe n'urwego rumwe kandi urwego rufite imbaraga noneho bishobore gukomeza ariko bidakozwe mu buryo butandukanye ngicyo cy'ingenzi gihari cyo nakongeraho kindi nuko serivisi zose nubundi zatangwaga na biriya bigo bine nta nimwe yatakaye nta nimwe kandi zatakara izo serivisi zizakomeza zikorwe zikorwe na ministeri mw'ubwo buryo maze gusobanura murakoze gukuraho urujijo cyane ku bantu akenshi ndi kwibanda kuri abo banyarwanda bo hanze kuko hari n'ayindi kominote yindi nayo inabarimo baturanye usanga barimo baba bashaka kuyobya abantu ku kintu kijyanye n'ireme ry'iyi ministeri aho usanga bo bari kuvuga ngo ubwo ibi bigo mutubwiye ko byanahujwe bitavuye nk'uko akenshi ari byo bivugwa kuko ujya kumva ngo ubwo CNRG ivuyeho kwibuka leta igiye kubikuraho abarescape baracukijwe ubwo FARG ivuyeho icyo ni ikintu kizagira ngo musobanuye gikoraho urwo rujijo nyakubamenye wakongera tukabitsindagira ikijyanye no kubaka umwe bw'abanyarwanda ntabwo ari inshingano n'igikorwa gishya biri mu ngingo zikomeye FPR Inkotanyi yaharaniye kugeza kuva ishingwa ariko no mu masezerano y'amahoro ya Arusha yasinywe muri 1993 yari agamije kureba uko intambara ihagarara nubwo abateguye jenoside bo bayanze bakayasenya ariko ikintu cyo kubaka umwe bw'abanyarwanda byarimo no mu byemererweho hagati ya FPR Inkotanyi n'iyahoze ari guverinoma y'u Rwanda hanyuma jenoside imaze guhagarikwa ibyemezo byinshi byafashwe hanashingiwe ku byateganywaga n'ingingo shingiro ya FPR Inkotanyi n'amashyaka ya politiki bari bafatanyije gushyiraho leta y'ubumwe bw'abanyarwanda hagarutswe ku izo ngingo zo kubaka umwe bw'abanyarwanda kurwanya jenoside n'ingengabitekerezo yayo hanyuma hagiyeho itegeko nshinga rya repubulika y'u Rwanda ryo muri 2003 ryavuguruwe muri 2015 itegeko nshinga rishimangira neza ko duhereye mu irangashingiro ryaryo ndetse no mu mahame remezo ko ubumwe bw'abanyarwanda ni ihame rikomeye rigomba gushimangirwa gukumira jenoside kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside nabyo biri mu mahame remezo ari mu itegeko nshinga kwibuka jenoside yakorewe abatutsi byo noneho bigaruka mu irangashingiro ry'itegeko nshinga ko ari igikorwa igihugu kizakora igihe cyose ntabwo rero niho navuga gutyo kuko kuba ari ingingo ziri mu mahame remezo ziri mu itegeko nshinga mu ngingo zirigize ntabwo bishingiye ko ibyo bikorwa bizakorwa kubera ko hariho CNRG hariho umwe komisiyo umwe n'ubwiyunge hariho FARG bishingiye ko biri mu itegeko nshinga ryatowe n'abanyarwanda urwego rwose rwabikora rwabishyiriweho icyo ni cyo rwose nagira ngo nshimangire ntabwo CNRG ariyo yasobanuraga ko kwibuka bigomba kubaho kwibuka byariho kubera ko biteganywa n'itegeko nshinga ikindi kandi noneho igikorwa cyo kwibuka n'imicungire y'inzibutso bifite itegeko ryihariye ribigenga itegeko ryo muri 2016 iryo ni itegeko rigena ko nanone kwibuka riza risobanura ryahame riri mu itegeko nshinga kerekana ko kwibuka n'igikorwa gihoraho kandi gikorwa n'abanyarwanda bose aho naho harakomeye ntabwo ari igikorwa kireba bacitse ku icumu nk'uko mu mateka ya kera byagiye bifatwa gutyo ni igikorwa kireba buri munyarwanda uwo ari we wese ndetse n'abanyamahanga kuko jenoside yego yakozwe na bamwe mu banyarwanda ariko hari n'uruhare rw'amahanga rwaba bimwe mu bihugu n'abanyamahanga ku giti cyabo n'ingaruka za jenoside ziracyafitwemo uruhare na bene abo mu bantu bapfubya jenoside yakorewe abatutsi harimo abanyamahanga bigaragara rero yuko ni igikorwa
cyatwese abanyarwanda n'abanyamahanga aho harakomeye nta rwose kumva ko ministeri ikizakora izakomeza bimwe mu bikorwa byakorwaga n'izinzego nye ariko inongereho akayo no kuvuga kureba ahakwiye gushyirwa imbaraga ahakwiye gukosorwa yewe nibishya bikenewe ibishya bikenewe mushobora kumbaza muti niki ni byinshi ubu nababwira ko 70% by'abanyarwanda n'abantu bafite kuva ku myaka 30 gusubira hasi baracyari batoya ni ukuvuga ko abo bose hafi ya bose genocide bamwe yabayara abana bafite imyaka 2 abandi bari bataravukana bukeye mu myaka yashize izinzego nababwiye zigishaga abantu bazayo mateka kandi bayabayemo ari bo benshi ubu ntibakiri benshi bivuze ko uburyo bwo gukoresha dusobanurira urwo rubyiruko butandukanye buzatandukana cyangwa se buzagira icyo byongera kubwakoreshwaga niho imbaraga zigomba kujya niho ibikorwa byinshi bigomba kujya itorero nabyo ni kimwe urwego rwa ministeri ni byizibandaho yubakira ku byakozwe ariko izana imbaraga umuvuduko ufite inyongera uzazana hari ikintu mwakomojeho mu kanya cy'uko ntawe uzasenya ubumwe bw'abanyarwanda cyangwa se ngo ajye gusenya ibyo abanyarwanda bagezeho ngo abanyarwanda bamwemerere kuko bamaze kugira urwego rw'imyumvire runaka bamaze kugeraho rwiza ariko hano hari umugore muherutse no gukomozaho witwa Mukankiko ufite YouTube yitwa Mukankiko w'umutabazi uwo mugore ibintu usanga yigisha atambutsa yifashishije indirimbo za bikindi ndetse n'abanyuramatwi uyu muntu uko yumvwa n'abato uburyo ministeri y'ubumwe yakorana na kiriya gihugu mu guhangana n'umuntu nk'uyu reka two guta umwanya ku bikorwa by'umuntu nk'uriya tujye ku kibazo ahubwo gifite ishingiro kijyanye n'ubumwe bw'abanyarwanda nuko iyo tubuvuga hari abajya babyitirira bati ni ideoloji yazanywe na FPR ni uburyo bwo kugira ngo abanyarwanda bamwe boye gutanga ibitekerezo byabo bigasa nkaho kuvuga ubumwe bw'abanyarwanda ari ikintu mpimbano atari igikorwa cyabayeho atari ihame ryahozeho aho niho nagira ngo shimangire cyane iyo ugiye mu bushakashatsi bitabo bya mbere byanditswe ku Rwanda ibyinshi byagiye byandikwa n'abapadiri bavuga uko basanzwe u Rwanda rumeze nafata urugero rwa hari igitabo cya utwaga Padiri Pages Padiri Robert Pages ni umwe mu bapadiri ba mbere bageze mu Rwanda hageze mu mwaka wa 1906 asohora igitabo yise Généalogie de la Noblesse ou ni Padiri Delmas Pages yanditse Un Royaume Hamit au centre de l'Afrique ni ukuvuga ngo noneho bagaragaza cyane cyane abapadiri batatu Pages Delmas n'uwitwaga Louis de Rager bose bahurije ku kintu cyo kwerekana ko u Rwanda abaturage b'abanyarwanda basanze bafite ubumwe kandi bakerekana ko ubumwe bushingiye hehe bushingiye ku gukunda igihugu ku gukunda ubuyobozi bw'igihugu ubuyobozi bw'igihugu bwari buhagarariwe ku rwego rw'ikirenga n'umwami bagahurira bwa bumwe bwabo ku mico imikorere imiterere n'imyemerere noneho bakerekana ko ubwo bumwe nta kindi gihugu cya Afurika bugaragaramo icyo baragishimangira ingishimije kugira nerekane iki nerekane ko ubwo bumwe bw'abanyarwanda ubu ngubu turiho dushimangira tugira ngo tugaragaze ntabwo ari ikintu gishya turiho turema turiho ubwo turerekana ko u Rwanda rwabayeho kubera ubwo bumwe abanyarwanda bari bafite hagati yabo no kwikunda no gukunda igihugu no kwibona mu nzego zacyo ibyo byatumye imyaka yagiye ikurikiraho duhere nko muri hagati y'igihumbi 1926 habayeho amavugururwa bitiriye cyane cyane umuntu wari resident
witwa Georges Mortehan. Mortehan niwe wabanje ku igitekerezo buri cyo kuzana indangamuntu zirimo amoko niwe wagitangije mu iryo vugururwa rye. Burya byakozwe muri 32 ko byaratangiye ku gihe cya Mortehan muri 2026 gupima abantu Abatutsi bafite metero 1.8 n'abafite hejuru y'inkicumi byatangiye bityo kugira ngo bwa bumwe babusenye. Niyo mpamvu nababwiye ko nka minisiteri izibanda yanahawe inshingano yo kugira ngo ayo mateka hashyirweho politiki yo kuyandika kuyabungabunga bimenyekane umwe bw'abanyarwanda bwabayeho aba bakomeza kubusenya mu buryo butandukanye. Icyo nicyo birengagiza birengagiza ko umwe bw'abanyarwanda ni ihame buriya n'ushatse kurisenya wese aratsindwa aratsindwa uhereye ku hera kuri Parmehutu yarabushenye iratsindwa hera kuri CDR MRND icyo cyose kiswe Hutu Power bagerageje kubusenya ariko ntibabigezeho n'ubu rero ushaka kugerageza gukomeza batyo asanye umwe bw'abanyarwanda bimeze nk'iyo utwitse inshinge zari inshinge yumye urayitwika kagurumana umuriro ukasima ukagera hejuru ariko mu kanya gaturazima n'abariya rero niko bimeze. Hari ikindi bakunze kwibaza ati iyo umuntu avuze genocide yakorewe abayahudi akayipfobya ku isi ntago bimworohera ntago yoroherwa no gupfobya genocide yakorewe abayahudi ariko byagera kuri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ugasanga haracyara abantu bayipfobya kandi bakidegembya. Ese hakorwa iki kugira ngo genocide yakorewe abatutsi yubahwe ku isi ye gukubaganywa nkuko genocide yakorewe abayahudi yubashywe? Genocide yakorewe abatutsi yaremejwe ku rwego mpuzamahanga cya mbere yemejwe n'urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriho u Rwanda rushyizweho n'umuryango w'abibumbye kugira ngo rutange icyitwa qualification ni ukuvuga rutange ibisobanuro ku miterere y'ubwicanyi bwakorewe mu Rwanda. Urukiko guhera mu rubanza rwa mbere rwa Jean Paul Kayesu rwaciwe ku itariki ya mbere z'ukwa 9 1998 rugaragaza ko imiterere y'ubwicanyi bwakorewe abatutsi mu Rwanda ari genocide binahuye n'ibiteganywa n'amasezerano mpuzamahanga ku itariki 9/12 1948 ateganya genocide n'ibiyiranga. Hari n'abajya bibagiza ko Yohani Kambanda wari ministre w'intebe wa guverinoma y'isi y'abatabazi yateguye genocide ikanashyira mu bikorwa ubwe yemeye ibyaha 11 mu rukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriho u Rwanda. Ibyaha 11 ibyo we yagize mu ruhare nka Kambanda nka minisitiri w'intebe n'ibya guverinoma yayoboraga kimwe mu byo avuga yemera ko guverinoma yayoboye yateguye genocide mbere y'itariki 6/4/1994 ikanayishyira mu bikorwa guhera ku itariki 7/4/1994 kandi ko guverinoma yari yatanze intwaro niyo yatanze ibikoresho niyo yakoze ubukangurambaga mu buryo bwose bushoboka. Ibyo nabyo ni biri mu mateka y'isi bigaragaza ko genocide yemewe bityo mu muryango w'abibumbye. Duhere muri 2004 umuryango w'abibumbye washyizeho umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana kuri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda itariki 7/4/1994 buri mwaka ni umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana kuri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda n'icyemezo cy'inteko rusange y'umuryango w'abibumbye kandi birakurikizwa. Muri 2014 ku itariki 16/3/2014 inama rusange y'umuryango w'abibumbye ishinzwe amahoro ku isi yafashe ikindi cyemezo gifite nimero 2150 gisaba ibihugu byose byo ku isi gushyiraho amategeko ahana ipfobya n'ihakana rya genocide yakorewe abatutsi nk'uko nyine ipfobya n'ihakana rya genocide yakorewe abayahudi rihanirwa. Ubwo byo mbivuze ngira ngo mbereke ku ningero mbereke ko ku rwego mpuzamahanga hari ibyemezo bikomeye byamaze gufatwa kandi biri mu mateka y'isi. Igisigaye gukorwa ni iki? Igisigaye gukorwa nuko ibyemezo nk'ibyo bifashwe bisaba ko ibihugu bishyiraho buri gihugu gishyiraho itegeko rihana icyo cyaha niyo nzira iriho igenda ikorwa. Ni nacyo nigeze kuvuga ko n'abanyarwanda mu bihugu barimo mu mahanga hari ababonye ubwene gihugu bw'ibyo bihugu hari n'abatabufite hari abanyeshuri hari abakora icyo bagomba gukora ni ukwishyira hamwe kugira ngo hasabwe ko ibyo byemezo mpuzamahanga buri gihugu kibishyira mu bikorwa
kandi hari bihugu byatangiye kubikora igihugu nk'u Bufaransa bafite itegeko rihana ipfobya nta karya jenoside yakorewe abatutsi abaswisi barabifite ubutaliyani Luxembourg n'ahandi usanga gusa muri Afrika ibihugu bya Afrika nibyo bitaritabira ku buryo buhagije icyo gikorwa ubwo nuko ko diplomasi igomba gukomeza ariko n'uruhare rw'abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda rukashyirwamo mwamunaze no gukomoza kuri jenoside yakorewe abatutsi ko ni hame ridakwiye kugibwaho impaka ariko turacyabona cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse na hano mu Rwanda ukabona nk'ikinyamakuru cyitwa nk'umurabyo ni urugero baracyicara bashakisha ishaka bashakira impamvu jenoside yakorewe abatutsi aba bantu bakirimo bayigoragoza bayishakira impamvu murababonanye kuba minister erega jenoside yakorewe abatutsi imaze imyaka hafi 28 ihagaritswe ntabwo ari myinshi ntabwo ari myinshi kubera iki kubera uburemere n'ubukana ingengabitekerezo ya jenoside yamaze yigishwa guhera muri 57 hashyirwaho ikiswe manifesti y'abahutu nibwo ingengabitekerezo y'iswe ya rubanda nyamwinshi yatangiye kwigishwa mu banyarwanda bigeze muri 59 birakomera abanyapolitiki nka gitera bashyiraho ngira ngo bimaze kumenyerwa ikiswe amategeko 10 y'abahutu muri 94 nubwo ko hari hashize imyaka irenga 30 urwo rwango iyo ngengabitekerezo ya jenoside yigishwa kandi ishyirwa mu bikorwa ishyirwa muri politike y'amashuri y'imitegekere y'igihugu politike yose hari rero abantu bayikuriyemo batari bemera kubirekura niyo mpamvu nabwiye ngo imyaka 28 ntabwo ari myinshi cyane kugira ngo iyo ngengabitekerezo ibe yarandutse ariko nk'uko n'ibipimo n'ubushakashatsi bugenda bunabigaragaza abo bantu bagenda babakeya bigenda bigabanuka igituma binagabanuka hanini bituruka ku miyoborere myiza y'igihugu cyacu gifite bituma bigaragaza ko ibyabo bavuga ari ibinyoma ariko igikoma no gukorwa ni uko tugomba gufatanya twese mu gukomeza kwigisha urubyiruko kurusobanurira amateka kugira ngo bajijukirwe bamenye ukuri aho kuri ariko noneho n'abakoze ibyaha bakurikiranwa dufite amategeko yemera ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo ubwisanzure bw'itangazamakuru ariko dufite n'amategeko agaragaza ibikorwa bigize icyaha kuvuga ko niba umuntu yitwaje umwuga we wenda w'umunyamakuru w'umunyapolitike agakora icyaha haba mu mvugo haba mu bikorwa haba mu nyandiko haba mu mashusho icyaha icyo gihe amategeko agomba gukurikizwa iyo rero habayeho leta igendera ku mategeko ni n'imwe mu nzira izafasha no gukemura icyo kibazo ariko ntihagije reka dusoza noneho mujye inama muri rusange ku bantu bakifite iyo mitekerereze yo gushaka kuyobya rubanda ku bantu bagishaka kukigoragoza jenoside bayishakira impamvu maze kutubwira ko ari n'ibyaha rimwe na rimwe bikurikiranwa n'amategeko mutange inama muri rusange inama ntabwo ikomeye kuvuga inama ni ugukurikiza umurongo igihugu gitanga umurongo igihugu gitanga ukubiye mu bintu byinshi ukubiye mu mategeko biba ku Rwanda ariko ukubiye muri za gahunda nyinshi u Rwanda rwashyizeho gahunda zo gukorera umuturage ikintu gikomeye umuturage akwiye kwibona muri izo gahunda akazikunda akazishyigikira akazitangira gahunda ndavuga iki ziri mu bikorwa bitandukanye zaba iz'uburere zaba iz'ubuvuzi zaba izo ku nk'ubu turiho duhanganye n'icyorezo cya COVID-19 nsoreze kuri urwo rugero birasaba ubufatanye bwa twese abanyarwanda kugira ngo gahunda zishyirwaho na leta zitubwire uko tugomba guhangana n'icyo cyorezo tukagitsinda dufatanye mu kuzumva hoye kugira abaza bangisha abaturage babagandisha gukurikiza amabwiriza umurongo ingamba zo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 icyorezo cya COVID-19 gitera izindi ngaruka z'uburwayi z'ubukene
tutakirwanyije rero zidindiza iterambere zidindiza ubukungu n'ibindi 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 aha niho hagomba hamwe mu hagomba kugaragarira ubufatanye bwo kumva inama tugirwa n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu kuko n'ubuyobozi bukorera umuturage nta leta twigeze tugira yashyiraga umuturage imbere ubu niyo mahirwe dufite yo kugira igihugu ubuyobozi bushyira umuturage imbere haba mu mitekerereze mu bikorwa mu ngiro za buri munsi munsi ku munsi umuyobozi nawe utabikoze akabibazwa aha rero ndumva nibwo butumwa natanga si ubutumwa bushya n'ubutumwa bwunganira bwibutsa bushimangira ubusanzwe butangwa ni n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu muri za domaine zitandukanye nari ntanze urugero rw'ubuvuzi ubuhinzi nuko imiturire abashaka rero kuyobya cyane cyane ubu imbuga nkoranyambaga zaroroheje ko umuntu yicara muri Australia akohereza ibyo ashaka yicara muri Canada akavuga ibyo ashaka abanyarwanda bareba ibikorwa ubuyobozi bw'igihugu cyacu bubakorera kuko ni ibikorwa biteza imbere igihugu biteza imbere buri muturage kandi bimuhesha ishema n'agaciro arakoze cyane nyakubaha minisitiri w'ubumwe ndetse n'inshingano mboneragihugu nyakubaha Dr. Bizimana Jean Damascene ndizera ko kandi namwe mwari mudukurikiye mwumvise byinshi bijyanye n'iyi minisiteri kandi mwumvise ko ubumwe ariyo nkingi ya mwamba y'iterambere ry'igihugu cyacu aho muri rero hirya no hino ni mutsimbarare ni mukomere ku bumwe kugira ngo tugere aho igihugu cyacu kitwifuriza kandi heza